Zadnje cindići. Najdražem, najdražem. Zlažeš u bunt. Yo, ese ni yori arwaye iki? Ese ni yori ibyo arwaye biraza gukira? Guys, nongeye kuguha ikaze hano kuri Venke Empire. Kenda gusaba kugira ngo bayakora subscribe tugendane mu zindi bayenese zose za filime ya Cibanga. Ni yori arababaje. Ese ni yori yabarwaye ibiki? Ese ni yori yaba atararozwe cyangwa se Rwamugani nuko yariye ibintu by'ibivangitiranye bigatuma arwara mu nda? Guys, niba uri umukunzi wa filime yacu Ibanga, ndagusaba kugira ngo ube waba umunyamuryango. Kandi cya mbere ni uko warakoze subscribe no kuri Venke Empire. Guys, ese ko tubona ni yori arwaye cyane, ese ni yori yabaye iki? Ese ko tubona bose bahuriranye bakaba bahuriye kwa ni yori, bose nuko bamukunze cyangwa se bamwe baje gushungera? Guys, ndagusaba kugira ngo ube watanga igitekerezo. Ese niba uri umukunzi wa filime yacu Ibanga, ndetse ko uri umukunzi wa filime yacu Ibanga by'umwihariko, ukaba warakoze subscribe no kuri Venke Empire, wowe abakinnyi bose bakina muri filime yacu Ibanga urabakunda? Ese tubaye twiganiraho gatoya kuri filime yacu Ibanga, nuwuhe mukinnyi ukunda muri filime yacu Ibanga? Ese nuwuhe mukinnyi ubona akina ibintu bikagushimisha muri filime yacu Ibanga? Ibitekerezo ni ibyawe, tube tuganira kuri filime yacu Ibanga. Kandi murabizi ko tubakunda cyane, niyo mpamvu tuba turi hano hanyuma ya filime ngo tube tuganira kuri filime zashize ndetse n'izizasohoka ejo hazaza. Guys, ese waba ukunda Nyambo? Ese ukunda Niyori? Ese waba ukunda Mutoni cyangwa se ukunda Teresa? Ese waba ukunda Gregoire cyangwa se ukunda Papa Yannick? Guys, ndagusaba ibitekerezo byawe kugira ngo tube twumva abakiteri tuba dukunda muri filime yacu Ibanga. Ese guys, mubona Niyori na Nyambo batadukorera umuti muri filime yacu Ibanga? Ese nawe niba ukunda Niyori na Nyambo, tanga igitekerezo ube wambwira. Niba nawe abakinnyi nkunda muri filime yacu Ibanga, nawe niba ari bukunda. Kandi guys, murabizi ko tubakunda cyane. Kandi igikorwa cya mbere kiba gikenewe, ndagusaba kugira ngo ube wakora subscribe hano kuri Venke Empire, ubundi tugendane mu zindi bayenese zose za filime yacu Ibanga. Kandi niba unashaka kugira nzagusobanurira ikintu kimwe waba ushaka ku bakinnyi bose bakina muri filime yacu Ibanga, icya mbere ni ukuba ukurikirana Venke Empire ndetse ukabona kurikirana ibikorwa byose mbari kubagezaho umunsi ku munsi. Ikindi cya kabiri ni ukuba wakoze subscribe hano kuri Venke Empire kugira ngo nawe ube waba umunyamuryango wuzuye. So guys, murabizi ko tugeze kuri episode ya 93, kandi ku muntu wakoze subscribe arabizi tujyana umunsi ku munsi, arabizi ko ibikorwa dukora umunsi ku munsi bimunyura. Kandi nawe niba utarakora subscribe, ikintu cya mbere kiba gikenewe ni subscribe. Kandi turabakunda, niyo mpamvu turi hano ngo tubageze ibikorwa byose bya filime yacu Ibanga. Guys, murabizi ko filime Ibanga ariyo filime yubaka imitima zanyu, kandi turabizi ko filime Ibanga iyo mwayibuze ibintu biba byacitse. Kandi turabizi ko dukora uko dushoboye kose ngo filime yanyu Ibanga irari bagezeho. Kandi murabizi ko bijya bitugora muri zino minsi filime yanyu Ibanga ikabageraho itinze, ariko turabizi ko mubyihanganira, ndetse murabizi ko natwe tuba turi abantu, niyo mpamvu dukora ibikorwa mukabyihanganira. Guys, ku muntu wakoze subscribe no kuri Venke Empire ndamushimira, yisemo neza. Nutarakora subscribe ndabusaba kugira ngo abe yakora subscribe, ubundi tugendane mu bindi bikorwa byose tuba turi gukora umunsi ku munsi. Kandi guys, murabizi ko twebwe dukora bendese zose Zibanga tubagezaho utuntu tw'ubwenge, murabizi ko tugeze tubabihiriza. Kandi nawe niba uri umunyamuryango wa Miss Nyambo, ndetse ukaba uri umunyamuryango wa filime yacu Ibanga, ndetse ukabona kunda Ibanga by'umwihariko, ndetse niba unakunda ibikorwa byanjye, ndagusaba kugira ngo ukore subscribe. Kandi murabizi ko tutizinga mu magambo,
So guys, nabatindiye twongere duhure umunsi weze tubagezaho episode ikurikira ya filime yacu ibanga kandi murabizi ko tubakunda cyane kandi mwarakoze cyane.